Ukwezi kwa cumi na kumwe tariki cyenda bibiri makumyabiri na kabiri uyu ni umunsi wa magana atatu cumi n'itatu w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Uyu ni umunsi wa mirongo itatu n'umwe mu minsi mirongo ine y'urugendo rwacu rwo kwiriza no gusenga. Hasigaye iminsi icyenda gusa ngo turusoze isezerano ry'umunsi. Witegure kwakira ibi bintu bitatu: imbabazi, amahoro n'urukundo. Kansubiremo isezerano ry'umunsi. Witegure kwakira ibi bintu bitatu: imbabazi, amahoro n'urukundo. Amen. Igitabo cya Yuda igice cya mbere ku murongo wa kabiri, Bibiliya iravuga ngo imbabazi n'amahoro n'urukundo bigwire muri mwe. Amen. Akira izi mbabazi, aya mahoro n'urukundo biva ku Mana. Imyaka usigaranye yo kubaho yose, ibintu bizabane nawe, bizagumane nawe, bizagukurikira uzajya hose. Imbabazi, amahoro n'urukundo, imyaka usigaranye yo kubaho bikubere impamba ya buri munsi. Nugera mu bihe bibi, imbabazi zizakuzamura. Nugera mu gihe gikomeye, amahoro azakubere uburiro uryamaho. Nugera ahantu byose bidacamo, urukundo ruzagutwikire wumve ko byose ari byiza. Mana, ndagushima ko ugabuye imbabazi n'amahoro n'urukundo ku buzima bw'umwana wawe. Umugiriye neza Mana, kuva uyu munsi ntazongera kwiganyira no kurira, kuko aho azananirwa hose imbabazi zawe zizamuterura, aho azaburirwa amahoro uzayamuha, aho azifuza gukundwa uzabimuha. Ndagushima Mwami kubikoze mu izina ryawe Yesu. Amen.